Hanyuma se tuganire, ko mbona umaze imyaka myinshi n'ahangaha, imyaka iri kurenga 7, nta kintu uri kutugaragariza, nta kintu tubwira. Kugira ngo mbagaragarize. Erega umaze no gukura, waba wamaze kumva ko watwereka nk'umukobwa mukundana, uzagira umugore. Ese namukura he? Ubona angana nka garamfureri uriya. Ni mungana, ariko noneho nawe wakabaye umukuru ukareba yaguhaye inzu yo kubamo ya wenyine. Ni ikintu kiba kigaragariza buri musore ko yagira ikintu yibwira. Ahantu ho naranahashimye rwose, uzi ko nguhutse dore iyo nshatse ndyamukuru. Hanyuma kandi ukwiriye kureba ukuntu washaka n'icyo gukora. Icyo gukora si ugukora. Hanyuma si urumva uza gutyo gusa nta kintu ukora. Mfite umushinga. Yenda nari ndimo mbitekereza ngo ati nzabwira mukuru wanjye rero ukuntu yamfasha yenda mpe ku gashoro numpanga gucuruza imwe. Ariko umukuru wawe yaguhaye buri kimwe. Oya nyine namenye igishoro. Reba nk'aka gakote. Ariko ntabwo azahora agufasha buri kimwe reka. Reka nawe afite urugo. Nk'aka gakote mukuru. Afite inshingano zo kwitaho. Nyine kubera nk'aka gakote mukuru wanjye yankubure reba kanafata gutya. Ntabwo wakabaye ugeze aho ngaho utakabaye kwigura n'ikote. Niba yariguhaye rishyashya akaba rishajishije urajya. Ntabwo ntarikura. Rino kote niyo mpamvu nahise nanjye ngira umushinga navuga ati nzajya ncuruza impu. Umusore ugiye gucuruza impu gushaka ikintu ukora. Uzahora wicaye rwose. Ibi murimo ni ibiki ariko? Reka da, namugiraga inama amaze gukura ni umusore. Namugiraga inama y'ukuntu yashaka icyo gukora. Inama umufashe dore gutya ngo mu ntoki. None se wowe kumfashe? Si yari inama ariko wowe kumfashe. Nakubujije kumva ndi kuvuga ngo nawe uvuga. Ko ndi kuvugana n'umugore wanjye. Ubwo nyine ubwo njye niyo mpamvu utajya umenya ubwenge ngo. Ubwo njye umora ko nta mugore ngira. Ngaho ndebera rwose do. Ndebera pe. Ibi ni nabyo namwerekaga usanze mufashe nyine ari naho nganisha intoki. Oya nibyo nabyo. Ariko si ubwo bwenge ubundi yabukura. Nabimwerekaga. Umva rero reka nkubwire. Umuntu udafura sibyo namwerekaga. Ndashaka kukubaza iki kintu ubura. Urabona guhera ku munsi wa mbere buri kimwe cyose ndakikumenyera. Ntabwo nabihakaye. Kugeza no ku mwambaro. None reba unanirwa gufata imyenda mizima nakuguriye ukajya kwambara sibyo. Yenda reka mbivuge n'umugore wawe ahari urabizi sibyo. Wenda nanjye maze kuba mukuru urabizi ko nanze kwiga nkavuga ati bakwishyurire. Warakoze rwose sibyo. Wowe ukiga ukarangiza. None se njye si igitambo natambye ntugomba kumfasha. Nese wagira ngo ngire nti ko nawe wize njye nkajya kuragira. None se iyo mureka wowe ukajya kuragira. Oya wo kuri guca umuryango ntabwo mbarushya. None si byose mba nkubwira ntiwatubera umuzigo. Nase washaka gusiga inyuma ukaba udashaka nibura gushaka umugore ngo ubyare. Abagore rwose narababuze. Wabuze abagore ariko ntiwabuze abakobwa. Uzi abakobwa baba bambaye twa tuntu tugera. Ibyo se bigutwaye? Ko data umuzi yanyica none. Ariko nashaka n'uwambaye ibirebire ariko amuzane. Ubusubana ababona tababona. Uzajya mu rusengero. Kumenya habereye umupira se. Umupira ngomba kuwureba. None kuki utabona ko abakobwa bahari? Abakobwa nyine. Sinabyivangamo uri mwene nyina nakomeza kubera umuzigo. Nimona ari ngombwa nzahaga. Rero madame, abashyitsi dufite mu rugo kandi ndagira ngo ubanze ujye hahandi kuri depo ufateyo amakesi abiri ushyiremo na fanta. Ubwo ni amakesi atatu. Oya ntabwo ibyo byihorere ibindi turabivugana. Shaka uburyo rero aho barahumva. Ufite imfunguzo? Imfunguzo zirahari. Ngaho genda rero usigare mvugana n'uyu muhungu. Nabaturuka iwanyu se. Bye. Turabivugana na je narinzi yuko ubyibuka ariko sinzi uko byagenze. Nukuri turaza twaye turazinduka. Bureka rwose uyu mukobwa mukuru we twariganye nibwo rero naje ya gahunda nayo turaza kuyikemura nta kibazo. Pfa kubanza kumenya ko ya gahunda nayo yagiye. Harya barumbwe ngo witwa Marana byibagiwe. Ntabwo ni Gloriosa. Nitwa Joan nyine. None se Joan waje hano kumara iki? Ko mbonye mukuru wanjye muragiye murazanye muri kunyina ibiki? Murazanye aragiye agusize hano. Nihe mikino muri gukina? Yarabwenze kugusura. Nsura minshi se hano ni mu bitaro ndarwaye njyewe. Ngiye ko wibana. None se kuba nibana ndafunze. Uzi ko uyu munsi Arsenal iri bukine na Manchester, nshaka kujya kureba uriya mupira. Ntabwo nabura kuwureba. Ubwo se ni ngombwa? None se nyine ahubwo wowe urumva kubera ko wenda mukuru wanjye muziranye, reka tukajyana aho kureba umupira. Ese wowe ntiwawukunda? Ntabwo ngukunda. Uzi ko nimba udakunda ibyo nkunda kandi uri kumbeshya ngo wankunze. Kubera iki se wumva ko twagenda kureba umupira n'umuntu? Njyewe ni uko nkunda umupira. Rega hari ukuntu reka nze hari utuntu ngiye kubanza kureba ndaje, sibyo? Ndaje ni ukuri ntabwo none se wowe Naguhamagaye inshuro zingahe? Guterwa n'umugore wanjye amasaha yose naguhamagaye inshuro zingahe? Umugore wawe Ese ko muri kurwana oya njye mbwira naguhamagaye inshuro zingahe? Naguhamagaye inshuro zingahe? Oya naguhamagaye inshuro zingahe? Naguhamagaye inshuro zingahe? Gute bundi oya nta nicyo tuvugana ndabaza uyu. Naguhamagaye inshuro zingahe? Hano urahamara iki? Uyu muziranye mute? Nyine reka nkubaze. Ubundi ko mbona uje wirukanka uzinaje gukora iki ahangaha? Ko juhurira uzinaje naguhamagaye inshuro zingahe? Ubundi se wabaye iki? Wabaye iki? Mva mbabwire mugabanye amajwi muvugane gato abaturanyi. Ute nyine uri kumwe n'umugore wanjye mu buhe buryo? Uza n'umugore wawe? Nese ubundi wowe ufite ikihe kibazo? Ko uyu nguyu ari n'ikiremba wowe.